preeclampsia ari iki? N'umuntu wagize umuvuduko munini cyangwa uri hejuru, bivuze ko tension ye kumwe badufata kwa muganga se cyangwa pressure bavuga icyongereza, ntabwo twabibonera terime nyayo. N'umuntu ufite hejuru y'umuvuduko uri hejuru y'140 kuri 90, hejuru 140 kuri 90, bikaza nyuma y'ibyumweru 20 by'inda. No kuvuga ngo umuntu amaze amezi 5 kuzamura, tubishyize nabyo mu bintu abantu bashobora kumva, nibwo tuvuga ko umuntu yagize preeclampsia. Mbere ntabyagiraga, cyangwa se noneho twamupima nyuma y'ibyumweru 20 tukaba twabona afite uwo muvuduko. Ariko hariho n'abandi bashobora kugira umuvuduko watewe n'inda mbere y'ibyumweru 20, abantu bagize inda zabaye urubura. No kuvuga inda yagiye igahinduka, ntihazemo umwana bigahinduka urubura, bikaba ari placenta. Ibyo nabyo bibaho. Indwara ariko preeclampsia ni imwe mu ndwara ziza ku mugore utwite, ibyo twita medical conditions. Preeclampsia ni uyu muvuduko ukabije nguza nyuma y'ibyumweru 20. Aha rero birashoboka ko hari umugore udukurikiye aratwite, ari hafi kugeza ibyumweru 20, ashobora guhita agira impungenge ati nazageza 20 cyangwa hejuru yabyo nkaba nagira wa muvuduko ukabije w'amaraso. Cyangwa se wenda hari n'ukurikiye Menya Wirinde, cyangwa se umuryango uri hamwe ukurikiye Menya Wirinde muri kano kanya, karimo kuvuga bati uyu mwaka turimo turifuza kuzasama, ariko babyumva bagahita bavuga ati ibyumweru 20 se hazaza preeclampsia. Preeclampsia ishobora guterwa n'iki? Cyambere preeclampsia umuntu wese utwite aba ari umukandida, cyangwa se abafite ibyago byo kushobora kuzayigira. Ariko ibi bitera ugiye mu buryo buri scientifique, ko vujya kwiga mu ishuri byagenze gutya. Buri umuntu yatwise, umubiri wacu usanzwe ari uruganda, umuntu wese bafite icyo agomba gukora. Iyo twite rero haba hiyongeremo ikindi kintu cyitwa ingobyi y'umwana cyangwa se placenta. Placenta nayo rero ifite ibindi bintu ikora izana mu mubiri. Iyo itafashe neza muri nyababyeyi ngo ibone amaraso ahagije, ishobora gusohora uburozi, ibyo bita endotoxin, zishobora kugenda zikagenda zikangiza imitsi, amaveso, aho amaraso anyura, noneho agatangira kugira resistance, cyangwa se agatangira gukakara, ku buryo umutima uzajya usunika, noneho ugasanga amaraso ntihagifunguka neza, hakazamo iyo resistance. Nibyo bita umuvuduko, nibyo bita kwiyongera k'umuvuduko. Ibi ariko biba byatewe akenshi na kenshi bituruka kuri placenta. Nta muntu rero wari watwita ntagire placenta. Utwise wese agira ingobyi umwana izafasha ibiryo biva kuri mama bikajyana ku mwana. Ukuvuga ngo umuntu wese muri rusange watwise yakagombye kugira n'umukandida wo kugira ibibazo by'umuvuduko mwinshi. Ariko harimo abantu barusha abandi ibyago. Bakavuga rero tuvuge ngo abo ni bande. Uwa mbere n'umuntu wigize kugira uwo muvuduko mbere. Niba mbere warawurwaye, n'ubundi bufite ibyago by'uko biri binini kurusha abandi ko wagira uwo muvuduko. Icya kabiri n'abantu batwise bakuze, kuba uri hejuru y'imyaka 40, kubundi n'indwara ari indwara zizana n'imyaka, kuko nk'abantu bakiri batoya ntabwo kubasangana imivuduko bari bakeya, nk'abantu mwiganye mu ishuri n'ubwo nta muntu wari ufite umuvuduko. Ariko uwo wakongera kubahuza wasanga arimo bari ku miti ya diabete n'iya hypertension batangiye kubirwara. Kuba rero utwise imyaka y'igihe hejuru nabyo birabitera. Ubushakashatsi bwakozwe bwasanze n'abantu bashyize hagati y'inda n'indi imyaka iri hejuru y'5 bashobora kugira ibyago byo kuba bagira preeclampsia. Ari n'abandi babasanganywe indwara zisanzwe, medical conditions. Niba uri umudiabetike, diabete burya nayo yica imitsi. No kuvuga n'ubundi imitsi yawe bisanzwe irwaye, donc kuba hazamo watwita bikiyongera nabyo byabitera. Ikindi n'abantu banini muzi binure ko nabyo byica imitsi, nabwo niba ufite ibyo bita body mass index, ugereranyije ibiro byawe n'uburebure bwawe biri hejuru ya 30, ufite ibyago byo ko wagira preeclampsia. Ikindi gikurikiraho kuba noneho ko twari twavuze kugira umuvuduko, ari n'abandi bagira izindi ndwara zitwa systemic, ibyo bita za lupus, arabagira antiphospholipid syndrome. Ni indwara ziba ziri aho ngaho, umuntu wakuyemo inda nk'ebyiri 3 zikurikiranye, uwo muntu akenshi na kenshi dukunda gukeka ko uwo muntu yagize preeclampsia. Ari n'abandi batwita ingobyi zabo zikiyomora, ukajya kubona wari utwise umuntu yabagize nko ku byumweru 30-40, ingobyi ikiyomora, umwana akaza yamupfiremo bakamubwira ngo ingobyi yawe yariyomoye. Uwo muntu nawe afite risk ko iyo ngobyi placenta ye umubiri utakira placenta neza, ko ashobora kugira uwo muvuduko. Muri make tugiye tworohereje abantu, nuko umubyeyi wese utwite ashobora kugira ibyago byo kugira preeclampsia, nubwo harimo ibyo byiciro bindi navuze bishobora kugira ibyago kurusha abandi.
umuntu abyumvise rero yavuga ngo wa mugani nk'uko mwari mumaze kubitubwira buri muntu aba ari umukandida ariko burya ikiganiro cyacu nimenye wirinde iyo ubimenye ushobora kumenya ngo ese haba hari uburyo bwo kwirinda iyo ndwara umubyeyi cyangwa se umuryango wicaranye muri kano kanya ufite impungenge za preeclampsia ubwo muraza wenda nyuma uko tugomeza ikiganiro muraza no kutubwira ingaruka preeclampsia ishobora kugira ku mubyeyi cyangwa se ku mwana ariko hagati aho haba wenda hari uburyo bashobora kwirinda preeclampsia umuntu ubundi wemerewe kujya kubonana na muganga cyangwa se haba no kuri centre de santé adafatiwe ibipimo bya mbere bafata ni umuvuduko akantu bashyira no ku kaboko bakareba wakumvisha amatwi wakoresha ibi bigezweho biri electronique nicyo kimenyetso nicyo kintu cya mbere ugomba gufata rero abantu ntabwo buriya zira gahunda zo kujya kwipimisha inda zo kuvuga ngo ugeyo kane byari kane mbere ubu byabaye 8 no kugira ngo ni ubigize tubibone kare kubera ko tuba tuvuga ngo umuntu wese agomba no umukandida ntabwo ari preeclampsia gusa n'izindi ndwara zaziraho ariko buriya tuba dufite ibipimo tugomba gufata ibipimo by'ubuzima bimwe bita signe vitaux cyangwa se bya bipimo bafata kwa muganga umuvuduko ni ngombwa ni ingenzi kandi ugomba gufatwa buri gihe ikintu cya mbere cyo kwirinda ni ukumenya ko icyo kibazo cyaje no kumenya umuvuduko byibura wari ufite mbere y'uko utwita kuko utabuzi ntushobora kumenya niba byaje wiyongere cyangwa se rero hari uburyo umuntu yakwirinda yuko ya preeclampsia yaza cyangwa umuvuduko we wazamuka akenshi ntacyo wakora uri buze waza ntabwo wavuga ngo ariko aribyo nari nababwiye nk'ibiro byinshi umuntu ashobora kubyirinda tuvuge kuba ufite ibiro byinshi umuntu ashobora gufasha diet ukarya neza ushobora kwirinda diabete kuba warigize kugira umuvuduko rero abo ngabo nibo dukwiye kubwira wa muntu wigize kugira umuvuduko iyo ugiye kwa muganga ntabwo wivuza nk'umuntu mushyashya ubwira muganga complication wigize kugira mbere ari imiti dushobora kubaha iyo bita baby aspirin cyangwa se aspirin junior 70 ifite amagarama 75 kugeza kuba wagize ku 120 duha abadamu kuva ku byumweru 12 by'inda kuzamura akaba yagize ku byumweru 36 bigabanya ku byago bya kuba wagira ibyago bigabanya 65 by'ibyago wari ufite byo kuba wa muvuduko wagaruka ukaza ari gikatu kuko iyo wagize umuvuduko w'igikatu twatuvuza umuvuduko kwiyongera k'umuvuduko ku mugore utwite ari uwo twite w'igikatu rero nabwo turi buze kubivugaho nkeka ko twagakwiye kumenya ese mu abarwayi babigize mu bavura mute ari ibyiciro tubashiramo iyo wagize w'igikatu ufite ibyago yuko uwo muvuduko waza none hindi kiri ntoya iyo hindi kiri ntoya umwana niwe uhagirira ibibazo ari n'inda zishobora kuvamo no kuvuga ngo ari ibyo dushobora gukora kugira ngo tubirinde tukiraho rero mutwemerere noneho tuhite tunareba mugana ibyago cyangwa se ingaruka preeclampsia ishobora kugira ku mubyeyi wayigize cyangwa se no kunda twite preeclampsia nkuko nabibabwiye ni indwara iri medical iza kunda ntabwo ari kuvuga rero ngo no umuvuduko gusa hazaho umuvuduko nawe ushobora kuba mwinshi kwa wagutera ibibazo ariko wica ni ugenda urwanya n'ibindi bice by'umubiri ufata impyiko zishobora gupfa ubwo umuntu ugize upfuye impyiko complications zizaho impyiko nizo ziyungurura ibishingo byo mu mubiri ubwo n'umubiri ubufashwe preeclampsia ishobora iyata ku mwijima ishobora kugenda umwijima nawe irabushwanya gusa warangiza ubwo ari n'abagira umwijima ugaturika ubwo umwijima uturitse mama nawe ubwo ndimo ndavuga ibyaza kuri mama yagira ibibazo preeclampsia ijya ku maraso ikagabanya uburyo bw'amaraso bwo kuvura kw'amaraso ibyo bita plaquette ikazigabanya ikazishyira hasi ubwo nabwo umubyeyi nawe yagira ushobora kwicwa no kuva bitewe nuko na bya bibazo byabayeho ikindi ushobora kuvira mu mutwe ushobora n'impyiko n'ibihaha ntiba bikora neza ari abantu bagira amazi menshi akuzura mu bihaha bitewe na wa muvuduko wawe wagize ubwo no kuvuga ngo ishobora kwica impyiko ishobora kwica umwijima ishobora kwica ibihaha n'umuntu akaba yagira ibimenyetso ushobora no gutera kuba wagira byo twita edema cerebral kuba wagira nkaho imitsi mu mutwe yabyimbye niyo mpamvu abantu benshi baba mu bimenyetso biranga nabyo tuza kuvugaho ugira kubabara umutwe no kubona ibikezi ukabona ibintu bibyina kubera ko biba byatangiye gufata mu mutwe iyo tugiye ku mwana rero twavuze ko ari yango byidafata neza itabona amaraso neza kintu umwana wa mbere kizamubaho azagwingira tukatubyite kukwingira azagwingirira mu akagwingirira mu nda umwana ntakura bishobora gutuma apfa adakuze ntabona ibimutunga ntabona oxygen arapfa yaka ikindi gikabije cy'ingenzi nuko preeclampsia yica abagore ura ni indwara ya gatatu maladie hypertensive cyangwa se indwara zikomplika ku mutima ni cause ya gatatu mu bintu byica abantu ku isi ugereranyije mu Rwanda ni gatatu icya mbere ni infection
indwara ziterwa n'umwanda se cyangwa se infection zikomplika kubyara. Icya kabiri kikaba icya mbere no kuva, icya kabiri ni izo ndwara zatewe n'umwanda waje yenda bakubaze ibisebe infecte birakwishe, hagakurikira izo ndwara z'imivuduko. Umwe mu buryo bushobora kurokora umubyeyi ibyo ari byo byose ni ukuba yamenya hakiri kare yuko afite preeclampsia cyangwa se afite umuvuduko ukabije mu gihe atwite. Kubimenya hakiri kare ibyo byose biba bigifite igaruriro. Kubimenya hakiri kare rero birashoboka yuko wenda agize ibyago byo kuyigira ariko ntabwo yarabizi, aho kugira ngo atinde kuza kwa muganga ni ibihe bimenyetso ashobora kuba yakwibonaho umuntu akaba yavuga ngo ibi bimenyetso ni ibimenyetso mpuruza nyaruka, n'uwo bari kumwe akaba yamwihutana mu gihe wenda undi atari afite ubushobozi bwo guhita yigeza kwa muganga. Ni ibihe bimenyetso mpuruza umuntu ashobora kubona akavuga ko kameme ibyo ari byose birimo gushyira kuba ari preeclampsia? Ibimenyetso mpuruza by'umuntu ufite umuvuduko wabaye igikatu, ari ukuwugira bisanzwe ariko ukaba utaraba igikatu, ababara umutwe, akabona ibikezikezi, ashobora kubabara mu nda hafi y'igifu, ari n'abaruka, ari n'ababyimba no kubyimba amaguru. Sibyo ko kubyimba amaguru two kubifata nk'ikimenyetso cya mbere. Kubyimba amaguru nuko amaraso ari ushobora gutwita ukabyimba amaguru kubera ko amaraso atazamuka neza, iterisi isa nkaho yabaye nk'igomera gatoya kurya amaraso adasirikira. Kubyimba amaguru gukabije nabyo bishobora gutuma uteka ko wagize uwo muvuduko. Ariko icya mbere umutwe ukabije udakira, udashobora guha imiti ngo ukire, kubona ibikezikezi, kubabara igifu, ukaba wari ufite na wa muvuduko, ibyo ni ibimenyetso mpuruza bigomba guhita ujya kwa muganga. Buriya twahoze tubyita preeclampsia, twabiburiye ijambo ryo mu Kinyarwanda, ariko urumva hariho ikintu cyitwa pre, turimo ari ikindi cyitwa eclampsia. Eclampsia ni ukugagara, ukamera nk'urwaye igicuri ukajya hasi ukagagara ukagira convulsion. Convulsion ni ukugira kuba umubiri wawe ukora amamuvoma atari coordonné, ugata n'ubwenge ukazana n'urufuzi, nk'uko umuntu wabonye umuntu urwaye igicuri niyo ndwara naho ikugeze. Iyo ugize eclampsia ugira convulsion nk'iz'umuntu ufite igicuri. Ubwo rero ni ukuvuga ngo birimo birashyira eclampsia. Biba bishyira eclampsia, niyo ni amagambo abiri, pre-eclampsia. Ni ukuvuga n'umuntu ushobora kuba atarigeze agira ibyo bimenyetso bindi by'umutwe, ukabona n'ubu ufite umugore utwite cyangwa se umuturanyi wawe ukabona yagagaye ameze nk'urwaye igicuri. Ntabwo ari igicuri nimuzajye kumusengera, ugomba kumujyana kwa muganga. Ushobora gusa ino ndwara ntabwo ari kuvuga ngo bizaza bikurikirana A B C D E, oya, ushobora guhera kuri eclampsia nta ibindi bimenyetso utari wabigize. Niba umuntu agagaye, jyana kwa muganga barebe. Niba umuntu afite umutwe ukabije, ujya kugura paracetamol kuri farumasi, jyana kwa muganga arebe. Niba arwaye igifu, ujya kugura umuti usanzwe uzi bafata w'igifu, aratwite, mujyane kwa muganga babanze barebe bya bimenyetso. Ntabwo ari kuvuga ngo byose bizazira icyarimwe kugira ngo tubikurikirane. Mwahoze murimo kutubwira ku ngaruka zishobora guterwa na preeclampsia cyangwa se n'uyu muvuduko ukabije cyangwa se w'igikatu. Umuntu birumvikanira ahangayikishije. Indwara ishobora gutuma umugore abura ubuzima, indwara ishobora gutuma inda ivamo, indwara ishobora gutuma umwana agwingirira mu nda. Ariko umuntu yakwibaza ngo se umuntu wagize preeclampsia ashobora kuvurwa agakira, kandi n'inda nayo umuntu akaba yayiramira, umwana akamuramira? Kuvurwa ugakira, urakira, ariko kuvura preeclampsia, ikintu gikiza preeclampsia no kubyara. Nababwiye ko ari indwara iterwa na placenta no gukuramo placenta. Bitewe rero n'icyiciro urimo, tubashyira mu byiciro. Hari umuntu ufite umuvuduko waje kunda atwite ariko ukaba utari igikatu, ukaba ari umuvuduko usanzwe uri bitaraba severe. Kugira ngo tubyumvikane, igikatu navuze ibyagiye hejuru cyane, umuntu yarembye. Uwarembye uko inda yabingana kose ugomba kubyara. Buriya niba ufite ibyumweru 21, tukugira inama tukakubwira ngo urabona mama, umuvuduko wawe ni mubi cyane, waguhitana, kandi uyu mwana ntaragize igihe cyo kubaho. Ese uremera ko dushobora kuguha, tukakuganiriza wowe n'umugabo wawe, mukatwemerera iyi nda ikavamo, aho kugira ngo tukubure, tukugumane wowe tureba? Ko hari nk'umuntu wenda ushobora nko gusanga yavugaga ati no, wenda iyi nda nari nyikeneye cyane, ni munyihanganire. Ntabwo murahura nabo? Babaho. Niyo mpamvu navuze ngo kuganiriza umuryango, murabicara mukabaganiriza, mukabereka, mukamwereka n'ibyo uheraho. Burya nta muntu wakunanira kumugira inama ufite ibintu byo kumwereka bigaragara. Akenshi na kenshi yereka umuntu utamuhaye umwanya, ariko iyo bigeze aho ngaho urumva ni ibintu bisaba ko
mumuganiriza. Tuba dufite n'abantu batandukanye, hari abantu baba bafite impano yo kuvuga, ushobora no kohereza undi muntu akamukubwirira mukamusobanurira, ariko akenshi na kenshi nawe ababibona. Niba mumwereka ko umwana kubera kutagerwaho amaraso nta mazi akinamo ababibona, niba mumwereka ko umwana badakura, niba mumwereka ko impyiko ze zigenda zangirika kandi bikaba bigenda biba nabi, niba yumva umutwe wanga gukira imiti yose tumuha bitemera, urabimubwira ukamubwira uti rero umuvuduko wawe nturi mu kugabanuka, ikintu cyagukiza no kugutandukanya n'ingobyi y'umwana. Abenshi barabyemera, yego, ariko ni icyemezo kitoroshye gufata. Umuganga nawe birakuvuna, ariko uwo ni uwa mbere. Ni ukuvuga ngo abantu bagize igikatu barembejwe n'umuvuduko agomba kubyara. Iyo uri hagati y'ibyumweru 26 na 28 cyangwa se 24 na 28, igihe tuvuga ko umwana yabaho, twihangana iminsi 2 yo kuguha imiti ituma ibihaha by'umwana bikura. 2 gusa? Yego. Nuko amabwiriza bavuze urabanza umuhe imiti ituma niba bishoboka, ariko nabwo ubona ubuzima bwa mama butari mu byago. Mu gihe buri mu byago usova umugore, niyo principe ihari. Iyo ubuzima bw'umubyeyi buri mu byago, umwana aza ku bwa kabiri, tubanza kwita ku mugore, tubona kuko abafite undi muryango ashobora gusanga afite abana 7, ukajya kugororagoza ugasanga uramubuza agasigaza mfubyi 7, kandi niyo logique igomba kuzamo, nubwo bitoroshye ariko abantu bagomba kubyumva gutyo. Rero iyo uri hagati, umwana ushobora kuvuka akirwanaho akihumekesha, n'umwana ugejeje ku byumweru 34 ufite amezi 8 n'ibyumweru 2, uwo ngo tuhita tukubyaza. Yaba afite ikiro kimwe, uwo mwana tuba tuzi ko atazatugora muri neonatology. Ariko bamwe bari ku byumweru 24 kugeza 20 kugeza ku byumweru 34, abo ngabo tubaha iminsi 2 yo kugira ngo tubafashe. Ni waba uri kure, niba uri ku bitaro bidafite neonatology ikomeye, ugatangira no kumwohereza ari mu nda ya nyina. No kuvuga ngomba kwitegura. Icyo tuba turiho no kureba isi umuntu aho kumwakire ndi kuri centre de santé, ntabwo ugomba kumugumana, bategetswe kumujyana ku bitaro. Ko mwakiriye ndi kuri poste de santé, bo babonye umuvuduko bo ntibita kureba ngo urarembye, ugomba kujyana ku bitaro. Niba ndi ku bitaro yenda tuvuge by'akarere, cyangwa se ndi ku bitaro nkoreraho yenda na hano la Croix du Sud, ese uyu mwana mfite capacité yo kuzamurera mu byuma byacu, mfite uburyo nzamufasha guhumeka bizamufasha? Yego. Niba utabifite, mwohereze ku bindi bitaro bifite umwanya, bifite n'abantu n'inzobere, bifite n'ibikoresho byo kugira ngo uwo mwana bishobore kumufasha. Ubwo hagati aho nibi tuba twitegura. Iyo yakuze, iyo ugeze inda yawe yakuze, iyo tukubonanye umuvuduko waragereranije ibyumweru 37, ugomba kubyara uwo munsi, cyangwa se tukagutangiza ibise, cyangwa se niba ubagwa tukakubaga. Ariko gukiza umuvuduko, icya mbere no kugutandukanya na placenta. Icya kabiri ari n'imiti yo kuvura umuvuduko dutanga, tukawugabanya niba uri hejuru tukawugeza hasi. Yego, nk'uko abandi barwaye umuvuduko tubavura. Umuntu yumvise indwara ahita yumva ko ari imwe mu ndwara zihangayikishije umugore utwite, mu gihe ashobora kugira ibyago byo kugira iyi preeclampsia cyangwa se eclampsia wa mugani, mu gihe noneho yarenze. Twavuga ko uri umwe mu baganga bavura abagore, by'umwihariko abatwite nabo bakugeraho. Ni indwara ihangayikishijwe? Ni indwara ikunze kuboneka? Yego, iraboneka. Ntabwo waba uri umuganga uvura ababyeyi abatwite byibura ngo uvuge ngo wamara ukwezi utarabona umuntu ufite umuvuduko wigiye hejuru. Mu bitaro ntibishobora wamara mwabyaza ngo mumare ukwezi mutabonyemo 3 cyangwa 4. Ni bivuga ko ikomplika hafi 2 kugeza kuri 5% by'inda. N'abantu benshi rero, abantu turabibona pe, iraza preeclampsia irahari. Ubundi abaganga mukunda kutubwira bizamura umuvuduko, ku buryo uhita umuvuduko ukabije cyangwa se w'igikatu nk'uko murimo kubitubwira, harimo na stress, umuhangayiko. Njya mbona hari n'ababita ngo ni umujagararo. Mwebwe iyo mukurikiranye kubona yuko buri kwezi ushobora kubona umuntu cyangwa se 2, biri na ngombwa yuko bahita bamubyaza, mubyize nk'abaganga mubona ari nk'iki cyane cyane bishobora kuba birimo kubitera? Ntabwo nababwiye zimwe mu bibazo bitera byatuma umuntu agira preeclampsia. Yego, na lifestyle izamo, ariko si uguhangayika ntabwo ari cyo kibitera. Cyambere nuko watwise, ikindi ukaba ufite n'ibindi bimenyetso bikwe-expose ko waza ibindi byago by'uko wazabigira. Ariko gutwita nicyo cyambere, naho ubundi na age no kuba wazamuka mu myaka, naho kuvuga ngo stress ngo niyo ituma preeclampsia igaragara. Ari n'ibihugu bigira baba bafite abantu benshi bagira ntuzimi bitewe n'izindi risque zihari.
bakaba bagira abantu benshi. Hari n'abavuga ko yenda nk'abagabo umugabo abantu bahuje abagabo bavukana, izo siyansi izo teori zigize kuzaho ko niba umugabo yenda wawe we wayirwaye ko n'umuntu mukeba wawe ndi muntu muhuje abagabo bavukana ko bashobora kugira ibyago, cyangwa se niba umugabo wawe yaravutse nyina afite preeclampsia ko nawe bashobora kwigira. Ni ibintu byinshi bavuga, ni indwara kugira ngo uyisobanure bigoranye. Aha, umuntu ashobora kuba yavuga rero ko preeclampsia ishobora guturuka ku mugabo se w'umwana. Yego, hari abantu ibyigize kuza, sibyo ko nta mastadi menshi, nta bushakashatsi bwinshi bwabikozweho, ariko bivuga ko placenta, igice kinini cya placenta gitangwa n'umugabo, gituruka ku ntangangabo. Niyo mpamvu izo teori zizamo. Yego, ngibyo byinshi kuri preeclampsia ndetse na eclampsia, kuko birumvikana ko ari ibiba birimo gushya bishyira. Eclampsia ni n'indwara ihangayikishije, ni indwara mbi, kandi ni indwara buri mubyeyi ashobora kugira impungenge zo kuba yagira. Muganga, munatanga iyihe nama rero? Inama naha abantu ni ukudahangayika. Ntabwo bivuze ko niba icyago gihari ko ugomba kukigira uko byagenda kose. Icya mbere niba utwise, jya kwa muganga, ukurikize za nshuro bakubwiye kujya kwipimisha. Nunagerayo hari igihe ushobora kuza hano ugasanga yenda nananiwe, wituma nkuvura nta gufata ibipimo. Abantu bagomba kuba responsable. Ngewe ubwanjye niba ngiye kwa muganga se cyangwa nawe niba ugiyeyo, bwira muganga mu kinyabupfura atari kuzi ko nta muntu wafata ibipimo, cyangwa se mubaza umuvuduko wanjye umeze ute. Icyo gihe nawe uzaba urimo kwirinda, kuko ushobora kuza uyu munsi igipimo ntabifata ukazagaruka warembye kandi nashobora kubibona hakiri kare nkagufasha. Ibindi kubera ko twabonyemo ku mubyibuho ukabije ko ushobora gutera ibyo bibazo, ni ngombwa ko abantu bivuza. Kuba usanzwe urwara umuvuduko ukaba ugiye gutwita usanzwe urwara umuvuduko, nabyo bigutera ibyo bibazo. Ni ngombwa ko umuvuduko wawe ugomba kuba warawuvuje neza, ukawumetiriza, ukajya gutwita ufite umuvuduko muzima. Niba urwara diyabete, ni ngombwa ko diyabete wowe warayivuje, ukaba uzi imiti ufata, kandi ukirinda kugira complication. Kuko hari abantu bavuka bakarwara diyabete afite imyaka 5, agomba kugira discipline, akivuza neza, ntazajye kugira igihe cyo gutwita yaramaze kwangirika impyiko, yaramaze kwangirika imitsi ye y'amaraso, imikaya ye itwara amaraso. Niba warigize kurwara umuvuduko, uyiza kwa muganga ngo uceceke, kandi muganga afite imiti ashobora kuguha akakurinda kuba wakongera kugira bya byago. Ari igihe ukurikirana umurwayi yarangiza akakubwira ugeze nko ku mezi 6, 8, ariko kumva n'umuvuduko wawe utameze neza. Ega na mbere umwana wanjye mbyara umwana wa mbere narawugize, icyo gihe ntago nabo bayifashisha. Ikintu cya mbere nuko umuntu agomba kuba responsable. Nkabwira natwe tuvura ko tugomba kumenya ko bira bipimo, ari abo dukorana, ari ukorera kuri centre de santé, ari umuganga mu bitaro, kagomba kumenya ko bira bipimo bigomba gufatwa, kuko iyo bidafashwe ntiyago wabimenya, ushobora kubona umuntu yarembye. Yego. Ngizo inama zitangwa na Dr. Runyange Tarsise, ati preeclampsia ni imwe mu ndwara zica cyane, kandi preeclampsia ni indwara ishobora kugira ingaruka nyinshi zigiye zitandukanye nk'uko yabidusobanuriye, kandi nanone ni indwara ubundi imenyekana mu gihe uko ugiye kwa muganga iyo twite, wibuka kubabwira cyangwa se kubabaza uko umuvuduko wawe umeze. Mu gihe byaba bitameze neza bikiri mu ntangiriro, icyo gihe baragutabara, kuko twamaze kumva neza yuko uburyo bwo kugutabara byihuse ni uko nyine bakubyaza. Icyo gihe